ariko nkabifatira icyemezo nkabifatira icyemezo nkamureba uri mwiza chérie noneho nkamufata intoki nkamuguyaguya nyine gutya bose babireba umwaki kuko hari igihe umwabyuka mbere undi akabyuka nyuma ariko igihe uwabyutse mbere undi yabyuka turahura tukanahoberana iyo mubyutse murahobera cyane ni uburyo bwo kuvuga ati turishi oya ko nabivuze se mu ntangiriro nabivuze ni buri munsi ni buri munsi kuva ku munsi twashyingiranywe tekereza ijambo rimwe ego lika store ni kuruyenzi reka ngusubuze kandi mwifurize ibihe byiza ukurikije Simbi TV nizere yuko umeze neza aho uri hatandukanye ku isi nizere yuko ari amahoro niba bitameze neza kuri wowe wumva ukomeye wumve ufite imbaraga hamwe no gusenga byose birashoboka byose bigenda neza ndi kumwe na ya couple yanjye nkunda cyane ntari njyenyine turi benshi tuyikunda tugiye kujya kuganira turi muri weekend navuga ngo yagenewe abakundana cyangwa bakundana ndi kumwe na François na mama Solange turaganira byinshi kandi biryoshye reka tutangize isengesho kugira ngo ikiganiro kize kugenda neza ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen Nyagasani turagushimira ko uri hano turagushimira ko utureba turagushimira ko ari wowe wadutumiye hano kugira ngo tuganire na Sabin ni Simbi TV ndetse tuganire n'abatwumva bose n'abatubona bose turagusaba rero twese kuduha umugisha wawe kuduhuriza mu umwe bw'urukundo rwawe maze uyobore ibitekerezo byacu kugira ngo amagambo yacu n'ibikorwa byacu bibe ibyo kuguhesha ikuzo kwa Kristo Umwami wacu Amen ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen arakoze François ku isengesho iteka ngo ndakubwira abantu ko condition izo arizo zose waba urimo inziza cyangwa imbi iyo ubanje isengesho byose bigenda neza twicaye kuri Sainte Famille kuri hoteli yitiriwe umuryango mutagatifu ni hoteli iri mu Kiyovu ni ahantu heza abantu nk'aba ngaba beza baza bakicara cyangwa bakaharuhukira bikagenda neza tugiye guhakorera ikiganiro nizeye ko kigenda neza mubona mumeze neza tumeze neza turashimira Imana hanyuma François nanjye meze neza nanishimiye ko twahuriye nyine muri Sainte Famille Hotel iruhande rwa kiliziya twahaniyemo isakrame mu byo gushyingirwa hashize imyaka 27 n'iminsi 44 n'itatu yabaze nyinshi mirongo ine n'itatu nitatu rongere nitatu rongereyeho umwe kandi turongereyeho neje ikumbi ni hano mwasezeraniye yego padiri wabasezeranyije ninde Yvonne bari benshi hari uwaru umukuru yitwa Arnaud de Scatten niwe watu niwe wahagarariye isakramentu ryacu yego twebwe twararihanye warihagararira mu rwego rwa kiliziya yego kuko ni mwebwe muri hana wa mugani padiri akaba agahagararira Imana yego yego tujye kuganira twagiye tuganira mu bihe bitandukanye tuganira ku muryango tuganira ku rugo muri rusange ibituma urugo rwubakika rukaguma hamwe cyangwa se iyo rwacitse intege cyangwa ibitagenda neza rukaza kongera ku ngo ubumwe nk'uko Kristo abisaba ingo cyangwa se abashakanye kuri iyi nshuro ndashaka ko tuganira by'umwihariko kuri Saint Valentin tugaruke kuri uyu munsi navuga ngo abakundana ku isi baba bahanze amaso cyangwa se baba bashyuhiye baba bahagurukiye cyane ndashaka kumva mbere ya byose
mereye kuri Yvonne iyo Saint Valentin yageze wumva muri wowe iki bivuze kuri jyewe singuca intege ariko Saint Valentin nta kindi kidasanzwe ifite mu mateka y'urukundo rwacu kubera ko kuri twebwe umunsi w'abakundana ni buri munsi nta bwe Saint Valentin ni buri munsi n'ukuri oya Saint Valentin ngira ngo iba ku itariki ya 14 z'ukwa kabiri ariko umunsi w'abakundana ko bawita umunsi w'abakundana ni buri munsi ni buri munsi naho nari mpereye umunsi w'abakundana noneho rero Saint Valentin yego isa nyine kubera ko isi nuko nguko haba hari ibigezweho haba hari ibyaduka twayibonye ije mateka yacu tudaturaza kubivugaho ariko nta gisanzwe kitari icyo dusanzwe tubayeho ni ukuvuga ko ejo cyangwa kuri iki cyumweru udafite indabyo cyangwa tundi tuntu wakoresheje ahantu batanga tujyanye na romance kugira ngo Francois aze kwishima kurushaho ako ni akabanga kanjye tamenesha ibanga ariko ushobora kubikora kuri Saint Valentin nko ushobora kubikora kuri anniversaire nko ushobora kubikora kwa gatanu tugera kanjye akabashakanye twasohotse cyangwa se turi ni muhira muri guma mu rugo byarakomeje turabibaho ni kuvuga rero ko Saint Valentin yego kuri benshi ni umunsi w'umwihariko ni umunsi udasanzwe ariko iwacu tubaho koko nk'iminsi yindi isanzwe kuri Francois umise ngira amatsiko nanjye nka nkuko abivuze niba ari umunsi w'abakundana dukundana buri munsi nta nubwo ari uwo munsi nzavuga ngo ngiye kumuha impano gusa n'indi minsi ndayimuha ntabwo ari wo munsi nzamufata akaboko ngo dutembere n'indi minsi biraba ntabwo ari wo munsi gusa nzamubwira imitoma umuhimbira umuvugo mwiza n'indi minsi bibaho icyo gituma twebwe kuri Saint Valentin twumva ari igihe twakwifatanya n'abandi babyitaho cyane icyo gihe ariko bikatubera nk'igihe cyo kuvuga ngo reka twisure twisuzume ahari nubwo twebwe tugira n'igihe cyo kwisuzuma igihe dutegura nk'isabukuru y'ugushyingirwa kwacu dufata umwiherero tukareba aho tuvuye aho tugeze niyo dushaka kugana numva rero ko umunsi wa Saint Valentin icyo kintu kimeze nk'abari isuzuma rukundo rwacu turubayeho dute ndetse nkaboneraho umwanya wo kumubaza ndetse urabona nanonosora nte imyitwarire yanjye imvugo yanjye kugira ngo nkunyure buri gihe rero ariko navuga ko ari umunsi ushobora kuba umunsi soko w'indi minsi ikindi nakunze mu mateka ya cyangwa mu nkuru ivugwa kuri uwo Saint Valentin kuba yari umupadiri wanze yuko kuko umwami w'abami Claude yari yavuze ati abagabo igihe bari kumwe n'abagore babo n'abana babo ntibajya ku rugamba none mpagaritse abatarashyingirwa bahagarikira aho ngaho aba basore n'inkumi rero bakundanaga ubwo urumva bibaye ingorane wagira ngo ni nko muri iyi guma muri iyi korona yatumye abakundana badashyingirwa birababaje ariko ni ukubyakira noneho rero uwo mupadiri we akomeza gufasha abafiyanse abashaka gushyingirwa aza no kubizira baramwica kubera iyo mpamvu navuga rero ko iyo nkuru ye yatumye numva ishyaka yari afitiye ugushyingirwa ishyaka yari afitiye abo basore n'inkumi yashakaga ko
urukundo rwawe rugera ku kugikorwa nya navuga nyamukuru ro kubana ko kunga ubumwe kuko tuzi ko mu gushyingirwa umugabo n'umugore nyine niho bagaragaza urukundo ku buryo navuga bwuzuye bakundana umwe yiha undi wewe nyine we wese kandi kugeza gupfa ubwo urumva navuga ko nabandi nk'abasore n'inkumi bagikundana n'urwo rugendo babagamije bakagomba kurwitwara muri rugitwari ntibarwitwaremo nk'abashakanye bagategereza igihe cy'abashakanye kugira ngo amabanga amwe n'amwe kugaragarizanya urukundo bashobore kuzayahishurirwa cyangwa kuyahishurirana ubu ngubu basigaye barabicuritse rero hari igihe amabanga bayinjiramo mbere ubundi ayo mabanga ubundi igihe usoma nko mu gitabo cy'intangiriro hari urutonde ngo umugabo azasiga se na nyina yizirike ku mugore we maze babe umubiri umwe ariko hari igihe usanga abantu bariziritsekanye mbere batarasiga se na nyina bakaba umwe batarasiga se ni byiza kubahiriza izo ntera zose mama Yvonne Solange ubwo mu buzima bwanyu wowe na Francois mu buzima bw'urukundo n'uyu munsi ukomeye Saint Valentin ndumva uyo ni buri munsi hanyuma umunsi ukomeye kurusha indi mu buzima bw'urukundo rwanyu oya ko nanabivuze se mu ntangiriro nabivuze ni buri munsi ni buri munsi kuva ku munsi twashyingiranywe kugeza sakramentu turi subiramo turi nonosora buri munsi yego buri munsi simbyuka ngo mbwire ngo nongeye kuguhitamo nk'umugabo wanjye ariko imyitwarire yanjye icyifuzo cyanjye mutima wanjye ibyo mukorera byose ibyo mubwira byose ni uburyo bwo kumubwira yuko uyu munsi nongeye kwemera ko ambera umugabo ko nongeye kwemera ko kumubera umugore kandi nzamukunda iteka ryose kugeza gupfa kenshi bigaca no mu gikorwa dutangiriraho igihe tugihura umwe kuko hari igihe umwe abyuka mbere undi akabyuka nyuma ariko igihe uwabyutse mbere undi yabyuka turahura tukanahoberana iyo mubyutse murahobera cyane ni uburyo bwo kuvuga ati turishimye kuko uramubaza se ni amahoro urugendo rw'iri joro rwagenze neza ko igihe umuntu yagiye mu bitoterega yagiye mu rugendo tukaba twishimiye kongera guhura tugatangira umunsi ku munsi mushya nyine w'urukundo bihora ari bishyashya ubwo guhoberana bya buri munsi kuki mutahoberana rimwe na rimwe igihe byabaye ngombwa ibyo byabaye ngombwa no ku munsi bishobora kuba kenshi ega dukumburana twicaranye mukumburana mwicaranye niyo mpamvu muhura n'umuntu afatanye gutya sindababona na rimwe mwicaye umwe adafashe undi mu kiganza kereka iyo twashwanye iyo twashwanye ni Yvonne yashatse kubitubwira nabwo Francois akurya urwara oya ntabihisha se twarabivuze iyo mwageza ku kantu k'akakoroshaje nyine bigende neza mubigenza gute kugira ngo rwa rukundo rwongere mu bumwe mwa mwatandukanye nyine umwe yicaye gutya hari ubu intwari agasaba imbabazi cyangwa se agafungura ikiganiro kenshi ni Francois agakomanga ku mutima wanjye bite wababajwe n'iki cyangwa se njyewe nkamusanga mbabarira nagukoreye iki ngiki noneho bikaba impamvu rero yo kuganira bikaba impamvu yo gusaba imbabazi bikaba impamvu yo gutanga imbabazi bityo urukundo rukongera rugasubirana kuko urukundo ntabwo twigeze twigishwa ko mu myigisho twahawe cyangwa se no muri mu buryo tumaze kubona nk'uko Rugamba bivuga twabonye ko tuzabona ibitugora bishaka gutambamira urwo rukundo icyo rero tugerageza kubaho ni ukuba maso
nicyo ituma natwe tuvuga ngo ntabwo tuzaba maso ku munsi wa Saint Valentin gusa cyangwa se ku munsi wa anniversaire nuko maso buri munsi buri saa buri munota eh muri kanya pe kuko umwanzi abashaka kututanya ko eh kuko nyine yakwivuga ibigwi kandi twebwe dushaka kuvuga ibigwi by'uwaduhuje Hanyuma rero kuri Saint Valentin ni gute by'umwihariko nk'abakristo gatulika ubwo ingo n'abakundana muri rusange bakwiye cyangwa dukwiye kuba twizihiza uyu munsi wa mutagatifu Valentin Fonse yabivuzeho gatoya avuga ko ari umunsi wo kongera gusuzuma urukundo rwacu gusuzuma uko ruhagaze ifumbire rukeneye ni rukeneye gusukirwa gute niki numunsi nk'abashakanye umugabo n'umugore ndetse n'abafiance n'abari muri urugo rugendo ushobora guhundi impano isumbye izindi kuri twe impano isumbye izindi ni uguhinduka kwanjye niki ubona nahinduka niki ubona nareka kugira ngo kugira ngo ubone ko ngukunze ko ngukunda niki kikubangamira mu mibereho yacu mu myitwarire yanjye mu mikorere yanjye kandi igihe ubajije icyo kibazo ukitegura no kwakira igisubizo cy'uwo mukundana cy'uwo mwashakanye cy'uwo mukorana urugendo iyo niyo mpano ya mbere izindi ni ziza ni kwa gusukira ni kwa kuhira ni yafumbire ni biza byungirije iyo ngiyo yibanze kuko twemera ko uguhinduka kwanjye ishyaka mfitiye urugo rwanjye ishyaka mfitiye urukundo rwanjye niyo mpano ikomeye cyane ko twashakanye kandi nibaza ko ari nacyo gishimisha Imana mu kuduhamagarira urukundo kubona ko buri wese afite ubushake bwo gutera iyo ntambwe ikindi navuga nuko kuri uwo munsi naho nukwibuka ko Imana ariyo soko y'urukundo rwacu Imana ni urukundo igihe dukundana rero Imana niyo tuba tugaragaza duhamagarirwa gukunda nk'Imana akunda cyane Yesu avuga ati nta rukundo rwaruta kwitanga no gupfira abo ukunda buri gihe ndibaza se nshobora gupfira umugore wanjye nanjye nshobora kumupfira ariko noneho nkavuga ni bo bibaye ngombwa kuba nca umutwe kubera we ndabyiyemeje wabikora Francois ngira ngo nabiherwa ingabire ariko nzabyitegura mu tuntu duto duto nk'igihe mvugishije ndi kuri telefone ndeba message cyangwa internet guhagarika nkashyira telefone hariya nkamwegukira wese ukabanza ukamutega amatwi niba koko nakoze ikosa nkamenya gusaba imbabazi ngaca bugufi niba navuga mu turimo duto duto yanza kumukorera ndananiwe nawe ajananiwe ariko nkavuga nti ngiye guhaguruka ngukorera icyayi sheri yego noneho nkajya kugikora nubwo numva mfite amavunane ubwo naho ndamupfira buhoro buhoro bitandukanye na bya bintu byavuga ngo naramupfiriye bya bindi nyine byo kwiyumva watwawe amarangamutima basanga aho ngaho nabyo bavuga ngo ni ugupfira umuntu ariko biba bitarageraho usa nkaho wivusha bijyana no kwivusha ikindi nkunda bavuga urukundo ndetse Saint Valentin uyu munsi mukuru urabigaragaza cyane nuko kenshi bakunze gutanga indabyo zitukura umutuku rero ni umutuku ushushanya amaraso amaraso kardinali nawe yambaye umutuku aba yiteguye kuzatera eha donc umutuku ni na amaraso amaraso ni ubuzima ubuzima buturuka ku rukundo kandi amaraso bivuga kubabara niko navuga ko hari kwivusha ukamena amaraso kubera undi kwivusha rero ni kwigomwa ni kwibabaza kugira ngo undi yishime ni ukuvuga ko mu rukundo kenshi hari igihe no muri ibi bihe usanga abantu bavanga n'iki gihe cya Saint Valentin nyine ugasanga urukundo barwitiranya no kwishimisha
no kwikunda niko navuga kwigarurira byose gushaka ibyishimo bikurebaho ahubwo se ndashaka kundi yishima nacyo gituma cyakibazo Yvonne Solange avuze niki nakora niki nahindura kugira ngo ngushimishe singeze sinigere kubabaza kandi ni namubabaza uzabone ko nacitswe ntabwo mubabaje nabigambiriye wabiteguye nyine ngo mwumvishe oya ahubwo biracitse birambabaje ko ahari kuba maso nyine narangaye ubwo nyine akambabarira tukongera mu cyumba cyacu tugera we karame ari kintu ubucyatu mu rwana na Solange ngewe umwaga kuko harabagore bagikubita abagabo harabagabo bagikubita abagore ubu ndimo kwibaza kugira ngo mubibaheremo isomo ngewe nta kuri uyu munsi numva nta cyatuma nkubita umugore wanjye nta nikiraba nta nikiraba uretse ko umukozi wowe yahita yigendera narabibonye ntabwo tubizi ko byagenda kubera ko bitaraba nibiba tuzakubwira ariko Imana ibiturinde wari muravuga ngo mu cyumba ngo mu cyumba cyacu tugira umusaraba munini buri gihe rero twagiranye ibibazo turawureba twawureba tukavanamo imbaraga zo gukunda undi kugeza aho numva ko nagera ku musaraba umugore wanjye yari navuga ni nk'ikivugo cye gukunda kugeza aho wababara bibabaza kugeza aho gukunda kugeza aho bibabaza aho rero niho haba hakomeye kuko urukundo si umunyenga buri gihe ariko gukunda kugeza aho bibabaza kandi aimer jusqu'à ce que ça fasse mal. Yvonne Solange, hari abantu bafata uyu munsi wa Saint Valentin nk'aho ari igihe cyo kuba umugore yagurira umugabo moto, yamugurira telefone nziza, yamugurira imodoka, yamuha indabyo nziza. Abenshi bari kujya mu bihuru uyu munsi gushakisha impano, abandi bagiye mu isoko gushakira ibyo baha abo bakundana. Mu by'ukuri Saint Valentin ikwiye gufatwa icyo cyangwa umuntu yakwinjira mu mateka y'uriya mutagatifu tukamenya n'impamvu iyi Saint Valentin yabaye. Abantu bose siko bemera iby'abatagatifu nukubahiriza imyemerere ya buri wese ariko wa mugani kuki tutagira amatsiko yo kumenya nk'ayo mateka y'uwo muntu. Hanyuma ku bijyanye n'impano ngira ngo ni byiza gushyira mu gaciro ntago François yansaba yashimishwa nuko namuguriye moto kandi tutarishyura amafaranga y'ishuri ry'abana kandi hari igikuta cyasenyutse tutarasana aho yamfata nk'umugore w'umupfayongo. Nanjye sinajya gusaba François ngo angurire indabo z'ibihumbi 30 na shokora y'ibihumbi 25 kandi nta muceri wo kugaburira abana dufite ngira ngo ni byiza gushyira mu gaciro. Ikindi impano si ubugari bwayo si uburemere bwayo si uburyo ihenze naho niho nashakaga kuvuga uburemere. Impano ni umutima nshyizemo kugira ngo nereka undi ko mukunda kandi impano nireba ikiri bushimisha undi. Kenshi hari igihe dutanga impano twishakisha. François yavuze ibyo kwikunda, ibyo kwishimisha. Hari n'igihe mu mpano tubikora twishimisha abone ko nanjye nkora mpembwa, abone ko ndi rudasumbwa nanjye nzi twemeza bo kwa runa tubemeze tubereke ko nta wundi nyuma yacu, nta n'undi imbere yacu. Ni byiza rero gushyira mu gaciro iyo mpano ukabuza icyo akeneye yego ariko ukareba n'ubushobozi hanyuma ukareba n'imbere yaho ngaho kure kurushaho ese iki ngiye gutanga
gifite akamaro karambye ese kingiye gutanga aragikeneye koko ese kiri mu bushobozi bwacu ese aho singe hari ngo tuzi nk'umugabo agira gutya akagurira umugore imodoka bakabipfa ungurira imodoka uwo yabikoze wenda nishimye cyangwa anafite ubwo bushobozi ku ruhande rwe ariko kuki utarebye iki n'iki kiniki kuki utarebye umwana wacu uri muri Amerika ko akora uturimo tutungu tutwa tumuha amafaranga make make yako aya yari kumufasha iki n'iki urumva byari bitangiye ari ikintu cyiza ariko bivuyemo amahane ubwo nuko wenda hatabaye gushishozi ngo amenye ati ubu icyo akeneye ni iki icyamushimisha ni iki ushobora gusanga yenda kari kuba ari agakanzu keza gusa ni urugero ntanze kugira ngo tube maso iminsi mikuru abacuruzi bambabarire kuri bo ni umwanya wo kugurisha kandi koko niwo mwuga bahisemo ni umwanya wo kugurisha ibyawe azakora ibishoboka byose rero kugira ngo akwereke nyine ko ari igihe cyo kugura cyo gutanga impano runaka ariko noneho natwe abaguzi ni byiza ko dushyira mu gaciro dushyira mu ntekerezo twabatse igikwiye ni iki cyashimisha undi ariko tudasenya urugo nuko mbibona yego narimo mbaza Francois noneho reka twumve igihe ugena cyo guha impano Yvonne Solange kuko muri kuri se baratavuze ko atari wo munsi wonyine wageneye icyo gikorwa ubwo ni ryari biba byagenze gute ubundi impano nshobora guteganya kuyimuha ku minsi mikuru nk'umunsi yavutseho nk'umunsi ahimbaza abazina be batagatifu dore ko afite babiri afite Yvonne akagira na Solange n'ikindi gihe cyose kuri Noel kuri Pasika n'indi minsi hari umunsi w'abagore umunsi w'abamama iyo minsi yose ishobora kubaho nkagena impano ariko hari n'indi minsi itabifite itafite icyo yitirirwa hanze aha gusa nkurikije nk'icyo mbona akeneye cyangwa numvise akeneye cyangwa se icyo akunda nkagenda uko binjemo ni nko guhanga ni nk'aho igitekerezo kinzamo reka njye kumugurira iki n'iki muri iki cyumweru yampaye impano muri iki cyumweru yagize atya aragatungura nari numvise nari narebye ko amavuta ye yo kwisiga yarangiye noneho njye aho bayagurira ndayagura uramucunga yashize uravuga uti asange noneho icupa rishya yampaye n'indabo ubwo indabo rero nawo ubwo nari nciye hafi aho numva mutima wanjye urambwira ati akunda amaroza ubundi mugurira rimwe rya 300 ritukura kamwe kabisa nkakamuzanira kakubaka urugo 300 akishima cyane we ariko uwo munsi siko byanjemo mbona amaroza y'amoko menshi iroza ritukura iroza ry'iroza iroza ryera iroza ry'umuhondo iroza yewe amabara yarageze kuri arindwi ngura rero bankorera akabuki keza k'amaroza atandukanye byari 2100 ko yari arindwi hanyuma nyine bari bagapfunyitse neza pe ndakamuzanira rero mbona sinzi amatara aratse wamusanze mu rugo cyangwa yarahagusanze asanga nijye wahamusanze usanga ururabyo yarahantanze hanyuma musanga mu cyumba ahita ambwira ngo nakoza n'indabo se ubwo rero arishima cyane nkiri muri ibyo byishimo by'indabo ati dore n'amavuta nazi ko wari uyakeneye urumva rero mugwa mu nda cyane hanyuma nyine biterwa rero n'iminsi hari ikindi gihe ushobora kubona ko akeneye umwenda nk'uko nawe iyi myenda ubona nambaye ni impano ze
mukunda no kwambara ibisa kenshi niwe uba wabiteganije akaba yabidodesheje uretse ko hari umudozi ufite mesure zanjye ntago bizaba kujya ku gipima nubwo hari gihe ngabanuka cyangwa nkongera ariko kenshi nkabona biraje ntamushimira cyane kubera ko mbona ko jyewe ntabwo yita ntabwo na ku bintu by'imyenda numva hari nshobora no kugenda nambaye ibicocero ibicitse ku buryo rero ntafite umugore ntabwo nakwambara ngo mberwe ngo njye mu mayira babyumvise ko kuba waha umuntu mukundana cyangwa se umugore wawe impano bitarindira Saint Valentin umunsi wari wose bitewe n'igikorwa cyangwa umutima wawe kumva kuyobora mu rukundo rwanyu wagira icyo utanga hanyuma se Solange wowe bigiye wowe biza gute urumva naho ni ku ruhande rwa Francois ku ruhande rwawe ku ruhande rwanjye ni nk'uko ndeba icyo akeneye kenshi dukunze kubona nk'icyo yarakomojeho cy'imyenda ugakora budget ukabona we ntago yishyizemo ntago ayitekereje hanyuma njye nkabishyira ku mutima naba mbonye nka tisi nkabanje iyi ngiyi ishobora kuvamo ishati ya mubera nkagenda nkayidodesha utuzi utudodera duturanye ubizi neza hanyuma akajya kubona akabona muzaniye ishati cyangwa se hari n'igihe dufatanya n'abana tukaba tuti papa akeneye ipantaro akeneye inkweto tubigenze dute ntidutegereze na anniversaire cyangwa se umunsi wabazi nawe mutagatifu uretse ko bibera rimwe agira anniversaire Saint François Xavier aba ku itariki 3 Ukuboza ari nawe umunsi yavutse ibirori bikomeye ariko urumva we ni umunsi umwe uhaniyemo byombi kigero ni byiza ko duhimba n'indi none nkamwitaho kuri ubwo buryo nkamumenya yego ariko nk'uko yigeze kubivuga ikintu gikomeye tugerageza guhana w'impano ni uguhinduka kwacu kugira ngo ntitube umuzigo kundi iyo ni intambara ya buri munsi ni impano ya buri kanya ya buri munsi kandi nta cya gihe namuremereye bivamo imbaraga zo guhinduka bivamo kado donc ikibi kikavamo ikiza Doko andi itari bimeze neza ugarukana kado yo guhinduka yo kuva muri cya kindi cyamuvunaga kandi nawe akampa kado ko nagiye mbona ko nongeye kubigwamo n'igihe arushaho kuba yarateye imbere mu kubyakira yanyakira bigatuma nanjye mparanira guhinduka kugeza nyine binoze ariko nk'uko tujya tubivugana tukiri ku isi tuzaba abanyantege nkeya nyine tutakiranye buri wese ngo yakire undi muri izo ntege nkeya kandi ntabwo dushobora kubana nari mvuze ko nashatse kuvuga ko amakosa yacu umwe akorera undi nubwo nyine bibabaza ariko tubyungukiramo kuko biduha gutera intambwe tugana imbere ntabwo bidusubiza inyuma aho tuguye tuhahaguruka dutera imbere kurushaho urukundo rugakura kurushaho yego muri iki gihe cya corona cyangwa se cya guma mu rugo hari uduce tukiri muri guma mu rugo n'uturere ntabwo twemerewe guhura ashobora kuba afite umukunzi we Butare cyangwa se Kibungo ntibyorohe ko amugeraho kwizihiza na Saint Valentin urumva ntibishoboka nabyo ubwo rero ndimo ndibaza ku giti cyanyu nubwo wenda Saint Valentin atari igihe cyihariye kuri mwebwe cyo kurushaho kunoza urukundo rwanyu ndimo kwibaza noneho nk'umunsi ndashaka mubwire niba warigeze ubaho umunsi mwavuze muti ni kuri Saint Valentin reka noneho dutere ipasi dusohoke tujye kwishimira ko uyu munsi wagenewe twebwe kigeze kibaye icyo gihe Francois
ntabwo byibuka cyane kubera ko tugira buri cyumweru akanya nk'ako ngako ko gusohoka kitwa akanya k'abashakanye mwembi ntabwo barubwira umubasiga mu rugo mugenda mwembi igihe duhuye n'abana tubyita akana akanya k'umuryango twese twishimira hamwe si ukuvuga ko n'ubundi tutaba twicaranye ariko nyine icyo gihe kaba kihariye rero kuvuga ngo kuri Saint Valentin ni nk'aho dukomeza Saint Valentin nk'umunsi wihariye no ku bandi benshi dushobora gusohoka twaranabikoze ariko ntabwo navuga ko ari umwihariko wawe Saint Valentin donc ibasanga ibyishimo numva ni ibyishimo by'urukundo butitsa mu biganiro twagiye tugirana mu kanya narimo nkakubwira turi muri pause abantu bagiye bibaza uburyo ngo umugabo aba romantike ku kigero ko byawe bimeze ndabona ivona ashatse guseka ushobora gusanga biza ukundi donc abantu ntabwo barabyakira urabona twatangiye ikiganiro mufashe mu kiganza uracyamufasha mu kiganza mbese ni imbere ya kamera gusa nubwo hano nabonye bavuga bati se cyangwa ni imbere ya kamera gusa none irwiru twari twariganiriyeho bavuga bati buriya ntabwo bashobora kuba bagaragaza ko bakundana imbere ya kamera gusa birashoboka ko abantu bakundana muri buriya buryo ndashaka ko Franz abisubiza cyangwa se niba wumva ko byasubizwa na Yvonne nibyo bya aha bon gewe kuba romantique voilà bica mu ndoro bica mu gukoranaho bica mu magambo bica n'ubuzima bwanjye bwose navuga rero ntabwo navuga ko tuza imbere ya kamera ngo twishushanye sinzi niba n'igihembo baduha cy'uko twishushanyije neza kandi nubwo dusigaye twambara masike ariko nta masike y'urukundo nazana hano ngo ningere muhiranye ivanemo ngira ngo niko tubayeho ni icyemezo rero navuga ko hari igihe biza byihuse ku buryo bwihuse nkumva nyine namugwa mu nda namwegamira ukitetera kandi uri umupapa guteta ni izina ryiza dore ko mu kinyarwanda abantu bitwa ba rutete ba teta ba gatete muteteri murekatete guteta ni gukundwa ni ukwemera gukundwa n'undi ukarwakira urwo rukundo ni uko mbanzi ko nkunzwe nakiriwe nshobora kumwegamira nshobora kumufata nawe nkamutetesha dore ko igihe utanze undi arakira uko yakiriye akaguha byose bikajya ni urujya n'uruza rero hari n'igihe numva ko nta bitabangutse ariko nkabifatira icyemezo nkamureba uri mwiza sheri noneho nkamufata intoki nkamuguyaguya nyine gutya bose babireba tekereza ijambo rimwe Ego Liquor Store ni ku Ruyenzi nta kuko hari ikintu tukunze kuvugana ngo n'umubi uyu n'umubiri Pawulo niwe uvuga ngo umugabo w'umugore si umugabo ahubwo ni umubiri plutôt umubiri w'umugore ntabwo ari umugore ni uw'umugabo umubiri w'umugabo si uw'umugabo ahubwo ni uw'umugore igihe rero mfashe uyu mubiri numva ari umubiri wanjye mfashe mbese umubiri wanjye nawufata nabi mbese umubiri wanjye nawubabaza ngerageze rero kuwufata neza ni icyemezo rero mfata ni naho hakomera kwitiranya urukundo n'ibyiyumvo ko niyumva ndumva mukunda ndashize nyine ukumva biratandukana ni ukufata niyemeje nk'uko nakubwiraga niba numva naniwe nkajya kumukorera ikintu iki n'iki nkajya kumuterera ipasi mbese tuvuge ndananiwe ariko ngiye kumuterera ipasi
no su kuvuga ko ari umunyenga ariko mu kubikora hari ibyishimo bitanga biha uwo nkorera nanjye umukorera no kuvuga ko ni nka moteri hari ama moteri babanza gushyiramo ntuzo hanyuma rero nyumikaka ariko hari ibindi bigira vuba vuba cyane urukundo rwacu rero niko rumera hari igihe ugomba ku Mushyira imbaraga hanyuma ikindi gihe bikikora njye navuga ko nta kwishushanya n'igihe habaye ingorane nk'uko nabivuze ingorane zizabaho tuzagaruka vuba kubera ko tuzi ko ari bwo buzima duhamagarirwa kubaho yego hanyuma dusoza ndashaka kubaza Yvonne Solange ibanga ry'uyu muntu kugira ngo umuntu yubake urugo rwiza cyangwa se urugo rumubereye rumuryoheye cyangwa se urwo twita ijuru rito ijuru rito ntabwo bivuze ko ari paradizo ko barya furuwi gusa umwe twumva tuzarya tugeze mu ijuru ngira ngo hari icyo biba bishatse gusobanura nibyo ngira ngo mbaze Yvonne kugira ngo umuntu agire urwo rugo bisabye Francois arakunganira dusoza bisaba ubushake bisaba icyemezo hanyuma ikiruse byose bisaba Imana kuba wubakiye ku Mana uko wabawe wemera kose ngira ngo Abanyarwanda kenshi dukunze kwitwa abamana twemera Imana ariko si bo mvugira gusa ndabwira n'abandi bose badukurikira nuko igihe wubakiye ku rutare ubuzi neza ko inzu yawe ikomeye ubuzi neza ko inzu yawe imiyaga ije imihengeri ikaza imitingito ije inzu yawe irakomeye urugo ruzima rero urugo rurimo umunezero urugo ijuru rito nk'uko warubivuze rushingira ku Mana rushingira ku cyemezo mfata cyo gushaka ko kukubaka twakunze kubigarukaho icyemezo ubushake guharanira ko urugo rwawe ruba urugo rwiza ariko kubera ko twubaka turi babiri ni byiza nyine ko iryo shyaka riba ari rya mwembi hari aho biba bigoye wenda ko mwembi iryo shyaka murigira ku rugero rumwe ni byiza ko urifite ashyiraho imbaraga nyinshi ziza kunganira inkeya za wa wundi utazifite zihagije ibyo rero bizaturuka mu kumwihanganira mu guca bugufi kwakira intege nkeya ze kumukunda bya bindi François yavuze gupfira umuntu ukemera nyine ko iyo ntambwe uriho we ntarayigeraho ariko kubera ko muhamagariwe gukora urwo rugendo mwembi wiyemeje intambwe ataratera we kumufasha kuyitera mugana imbere hari ikindi gikomeye ni imbabazi imbabazi mu bashakanye twabivuze tuzarinda tugera gupfa ntabwo tuzi imyaka dusigaje kubana ariko iyo ariyo yose byanze bikunze tuzagirirana amakosa tuzababazanya ntabwo tubigambira ariko biraba kwemera turi mu isi turi abanyantege nkeya kwitegura kumubabarira icyo yankosereza cyose kubifatira icyemezo bigatangira mu kumubabarira uduto duto duto tugenda tubaho nitoza kubabarira igikomeye kizabaho bitavuga yuko bitazambabaza ariko bavuga nti ishyaka ryanjye intego yanjye ni ukubaka urugo ruzima biransaba ibi ngibi ni nk'umushinga wose uterura ntabwo uterura umushinga uvuga ngo mu mezi atatu nzabivamo cyangwa se mu mwaka umwe nzabivamo sinzahonganisha ureba kure hanyuma kandi ukagenda wiha intera ugenda usuzuma umushinga wawe aho ugeze niba ya ntego wari wiyemeje uyigezeho niba ari 20% niba ari 50%, niba ari 70%, naho wahuye n'ibigusha uko ubivana mu nzira igisubizo ubona kiri imbere yabyo. N'urugo rero nuko nguko ntabwo twagenda ngo twicare dutekane ngo arankunda ni romantike ngo nicare nshyira akaguru ko kandi ngo ibintu biri ni byiza yuko baguye hashasha kumva yuko hashashe gusa ugomba no gukunguta amashuka hakavamo umukungu igihe hashashe muryamye mu bitera hejuru mukongera mugasasa mukanafura mukanika mugatera ipasi harimo akarimo ni ibyo rero
na icyo nakongeraho nigeze no kubivuga ni no kumenya ko urukundo ni ryo shingiro ry'urugo kandi urugo ni ryo shingiro ry'igihugu ndetse na kiliziya abagabo ni kiliziya ntoya ni shingiro ry'igihugu cyiza igihugu gifite ingo zitameze neza kirasenyuka ndongera ibyo bintu ndabyemera ko nubwo twagira ibintu bihambaye mu bukungu ariko tudafite ubukungu bw'urukundo mu rugo igihugu cyacu kizamera nabi icyo tumara tugomba kukirwanira ishyaka kubera urukundo tugifitiye kubera urukundo dufitiye kiliziya twatu urugo rwacu turwiteho niba twita ku rugo rwacu tuzita ku rukundo rwacu kandi urukundo rwacu ni ryo shuri rya mbere rya rwa urugo rwacu ni ryo shuri rya mbere ry'urukundo tubitoza abana mu rugero dushobora kubaha mu myitozo y'urukundo dushobora kubaha buri wese akamenya gushimisha undi akamenya igihe umwe yazagirira isabukuru akamutegurira surprise kubera urukundo amufitiye impano azamuha ni iyihe uko yabimeze kose mbese kumenya kuvugana neza utamuhutaza undi abana bakabyitoza gushimira undi kumusaba imbabazi kumusaba wiyoroheje ikintu nko ku meza aho kuvuga ngo icyo cyuma ngo ushobora kumpa ako kantu mbona tukitoza mu rugo ku meza mu tuntu dutoya ushobora kumpa mu gukorera undi turimo hari igihe ubona bamwe bitanga bagateka abandi bakitanga bagakoropa abandi bakitanga bagakora isuku hanze abandi bakitanga batera ipasi abandi bagategura ameza buri wese uko ashoboye n'umwana mutoya muri ubwo buryo tuba dutoza abana bacu gukundana ku buryo n'igihe bazagira urugo bya bikorwa byose bakoraga imuhira bazabikorera mu rugo rwabo maze urukundo rwogere nicyo tugamije twese hari n'ikindi rero ku bashakanye ndetse no kuba no mu muryango kugira uwo twashakanye inshuti yanjye akaba inshuti yego ubivona ni inshuti cyane ya magara ni best friend birarenze inshuti nyanshuti yego ni ubushuti rero bubitse undi icyo ufite ku mutima ibyo bikakurinda kujya kwasasa amabanga y'urugo hanze bikakurinda kujya gushakisha inama hanze cyane wenda batanifuza no kukubakira ariko icyo ufite cyo kuganira n'inshuti yawe magara mukabiganira mukajya inama mvuze kuri ibyo rero nkakomoza no ku kiganiro ikiganiro ni ingenzi ntabwo inshuti yawe ntabwo mushobora kumara umunsi utamubajije amakuru cyangwa utamubwiye amakuru yawe utamubwiye ikigushimishije utamubajije ikimubabaje ibyo byose rero mu rugo kugira ngo urwo rukundo koko rube urwo rugo rube ijuru ritoya ni uko nibyo mwitoza kubibaho twe tugerageza kubishyira mu ngiro hanyuma aho bitunaniye rero tugatabaza Imana kandi iradutabara koko uretse ko tunayishimira intambwe iduteza umunsi ku wundi kugira ngo nihagira n'ikiza abantu batubonaho ntituzigere tukiratana ahubwo byose bibe ikuzo ry'Imana icyo twarabyiyemeje nta wundi duharanira ikuzo ni Imana yonyine n'ibyiza tubonwaho si ibyacu ni Imana ni iby'Imana iharirwe ikuzo iteka ryose amen yego reka nshimire Francois na Yvonne ku kiganiro tugize ni ikiganiro cyiza narabibabwiye iyo wubatse urugo wigira ku bandi nk'uko nabo Francois akunda kubigarukaho ntabwo bageze iyo bajya iteka bahora baharanira kugira ngo
bikomeze biryohe bikomeze bibe bishya iwabo mu rugo kuko umuntu utiga burya kiba ari ikibazo dusoza birasaba ko nkuko twatangije ikiganiro dusoza n'isengesho Yvonne ni uri budufashemo France yabikoze kenshi nabara ariko ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen nyagasani Imana tugushimiye aka kanya tugushimiye iki kiganiro twagiranye na Sabin iki kiganiro wabayemo batuyoboye tugushimiye ineza yawe udahwema kutwereka muri aka kanya rero tukweretse abakurikiye iki kiganiro abo gifasha abo kibyutsamo ibyifuzo cyangwa se icyo nk'isengesho bagusabye nyagasani kugira ngo ubasubize usubize ibyifuzo byabo tugutuye abakundana bose bazizihiza umunsi w'abakundanye kuri Saint Valentin kugira ngo babyizihize mu gushaka kwawe babyizihize barangamira wowe rukundo nyaruzima wowe rukundo rwatwitangiye ku musaraba tugutuye abafite inyota yo gukundwa nyagasani wumve ibyifuzo byabo tugutuye abafite inyota yo gukunda kandi bagasubizwa urwo rukundo nabo ubasubirize mu neza yawe kuko uri rukundo rusesuye rukundo rwuzuye ibyo byose rero tubisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu